natangira mbashimira cyane ko mwitabiriye ubutumire bwacu mukemera kuza kubana natwe muri iyi press conference igamije ku launching Miss Rwanda 2021. Ntangira ndumva twasubira inyuma ho gatoya tukaganira kuri Miss Rwanda nk'igikorwa. Miss Rwanda ni irushanwa ritegurwa na Rwanda Inspiration Backup. Miss Rwanda nubwo tuyishyira on an international standard, nubwo tuyishyira on international scenes, ntibe igikorwa kigamije cyane kuba international, twibagiye aspect y'umuco wacu. Nicyo gituma Miss Rwanda no muri criteria tugenderaho harimo beauty, ariko uburanga, abenshi bakunda kuvuga ko ni uburanga, hakazamo brain, uko umukobwa atekereza, uko umukobwa yiexprima, ibyo byose, hakazamo culture, umuco. Kugira ngo Miss Rwanda ibe unique, Miss Rwanda ntabwo dushaka yuko iba Miss ikindi gihugu icyo ari cyo cyose. Miss Rwanda ni Miss Rwanda, ntabwo ari Miss Kenya, ntabwo ari Miss South Africa, ni Miss Rwanda. Kugira ngo rero ibe Miss Rwanda, nuko that touch of culture, that aspect of culture igumamo. Miss Rwanda rero ifite missions ebyiri, ariyo guteza imbere umwana w'umukobwa, girl empowerment, hakazamo na culture tourism, guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku muco. Miss Rwanda ikiyigira nziza ntabwo ari ririya kamba, ikimugira mwiza Miss Rwanda ntabwo ari ririya kamba yambaye si ariya masaro, si ariya mabara. That is one thing. Ariko ikigira Miss Rwanda, ikimugira Miss Rwanda nyawe ni icyo yamariye Abanyarwanda, icyo ririya kamba ryamariye Abanyarwanda. Ashobora gutorwa ntagire icyo akora. Ntabwo ririya kamba twebwe nka Miss Rwanda, ntabwo ririya kamba riturutira icyo yakoreye, ahubwo icyo yagukoresheje, icyo ryamufashije gufasha Abanyarwanda bari in need. Nicyo twebwe duha agaciro kurushaho. Miss Jolly yabashije gukora, niwe winishetinze international, intergenerational dialogues. Ari ibiganiro bihuza abakuru ndetse n'abatoya, abatoya ndavuga aba youth, urubyiruko, kugira ngo to bridging ya gap. Harimo ikibazo cy'uko ntabwo aba abantu bakuru bakibona umwanya wabo cyane wo kuganira natwe urubyiruko. So Jolly initiatinze iyo intergeneration dialogue kugira ngo ba bridging yaga, kugira ngo n'umwana utaruhari muri bya bihe bya 1992, 1993, 1991 amenye amateka uko yari ameze, amenye ngo byagendaga bite. So don't habemo iyo connection hagati y'abantu bakuru bakuze bazi ibya kera no muri youth. Ikindi yafashije, ngira ngo murabizi, yafashije abantu benshi kubishyurira mituweli, yafashije kwiga, hari abo yakamishirije for the whole year bari bararwaye. Ibyo byose ni ibikorwa bya Jolly. Tugiye kuri Elsa yabashije kuvuza abantu bagera mu 1,000 ngahe amaso, indwara y'ishaza, ntabwo bafite imibare neza ariko barenga 1,000. Afatanyije n'ibitaro bya Kabgayi bafashije abo bantu babanaga n'indwara y'ishaza kubavura, kugira ngo babone. Iyo wumvise umuntu, ntabwo namwita umwana ariko ni mutoya mu myaka ye, kuri we ikamba icyo ryamumariye ntabwo ari amafaranga yabibonyemo, ahubwo ni uko yafashije abandi, abo bantu hafi 1,000 ngahe, kugira ngo babone. Umuntu utararebaga, hari video nigeze kubona umukecuru amaze kuvurwa, ari kuvuga yuko yari amaze imyaka igera muri 6 atabona. So kumva yuko umwana w'umukobwa hari umuntu nk'uwo ngo yafashije, umuntu wari umaze imyaka 6 ingahe atabona, kuri ubu ngubu akaba areba abikesha Elsa, nibaza yuko that is a big achievement. No mu yindi myaka mwagiye mubibona, Liliane yarwanije malnutrition, nakoze kuri agriculture, nawe mari gukora kuri mental health. Ni it's an ongoing process. Njyaho ndakuvuga Miss Rwanda, abantu dukunda kuexpecting aho byinshi cyane kuruta ibyo bo bafite mu bushobozi bwabo. Miss Rwanda njya mbivuga, we have not built hospitals, ntabwo twubatse ibitaro, ntabwo twubatse amashuri, ntabwo twubatse imihanda,
ariko se ayo mashuri have helped people twigeze dufasha abantu kuyageramo yes kwa Elsa afite abana 11 he arihira kuva muri primary kuva batangira primary arateganya kugendana nabo ngo rugendo rwose kugira barangije secondary so we have not really helped ntabwo twigeze twubaka ishuri ariko twafashije abana kujya muri ayo mashuri twigeze twubaka ibitaro ariko dufasha abantu kujya muri ibyo bitaro bakivuza cyangwa kubisohokamo mu gihe babuze ayo bishyura so ntabwo ibikorwa bigomba kuba very grand kugira ngo bibe ibikorwa byiza ahubwo even the smallest activities even the smallest projects umuntu akora nizo zihereza Miss Rwanda ishema twebwe twishimira kumva yuko muri mu bakobwa bangahe twatoye hari uwafashije abana kwiga hari uwavuje abantu hari ibyo ngibyo byose